Reka twongere tubasuze rero onshuti bakunzi ba Arost Talent Rwanda mu kiganiro yacu Sport aho tuba turi kumwe na Boyta na Modric. Modric umeze gute? Ameze neza kabisa. Yes, nkuko rero babireba Modric aha ni mu kibuga ahantu bita ku Kamonyi. Modric ku kibuga cy'imyitozo. Abenshi bakunze kwita ku Ruyenzi niho bazi cyane kabisa. Ekipe ya Sport ikunze gukora imyitozo muri iyi minsi. Ariko wise umwitozo wa nyuma kuri hano ushobora kuba rero umwitozo wa nyuma Modric. Ubwo nkuko abantu babibona rero twari twabasezeranyije uyu munsi kwere tuhabaye barabibona ko Blaise mu kibuga bize nishimwe ameze neza rwose umusore wacu na bakamujongera bicyane bizera ko batangira kugenda babona uburyo bakinyi babo bameze neza byumvikane ko urabona bonana nawe bose mbese muri rusange urabona ko ari abakinyi bameze neza bakomeje kugenda bitegura equipe ya Esto Kigali bagomba guhangana nayo ku munsi wejo ku isaha ya 12 kuri Stade Regional ya Kigali I Nyamirambo aho nabonye n'itike yamaze kujya hanze ni ukanda kanyenyeri 939 ugakurikiza amabwiriza ubundi ubundi ejo ukazabo habaye gose aho uzabona ikipe yawe irime ihangana n'ikipe ya AS Kigali ko Modric note 3000 nabo ni ntacyahindutse kuberako biracyari bya 3000 abahungu bacu ngiye kumurikisha imyitozo nabonye bangarura ikizere ya ni ikipe ya Rayon Sport urebye abasore bose barahari ugiye kureba nkuko ngiye kubisubira namubona bari bari gusuhuzanya babanje murakomeza kugenda mu yubona nyine abakinyi hafi ya bose barahari uretse Osarue ugifite ikibazo cy'imvune ndetse na Rwatubyaye Abdul abandi bakinyi bose uko bakabaye bose barahari urabona ko mbirizi ndamubonye bose nta mukinyi nari ko abakinyi bose abakinyi bose urebye barahari nta mukinyi numwe nkuko byari bimeze muri iyi minsi yashize uziko ntago navuga ngo bose barahari kubera ko tubura Osarue hagati ariko byiruze no mukinyi ukomeye bura dufitemo hagati biragaragara ko ejo Ngendahimana Eric ashobora kwitabazwa hagati hari birashoboka ko Ngendahimana Eric ku munsi wejo ariwe tuzongera kubona ari gukina gatandatu nkuko bisanzwe kuko mwana bibonye yuko urabibona ko imbere y'uruni nk'ibisanzwe barabanza bagakora isengesho kandi nako naragakunze cyane oya ariko ni ngombwa ahantu hose burya gusenga kiragiza Imana mu byo ukora byose abaringenzi use mvuge ngo nahahandi barabikora ya oya ahantu hose burya Boyta nubwo wenda hari indi mico wumva ngo bagiye mu bandi baganga cyase bagiye mu zindi mbaraga wenda zidahisha Imana icyubahiro ariko byibuze isengesho navuga ko urabizi n'abatoza ubwo basubireyo yacu Sport hano tuba tubafitiye byinshi bitandukanye Modric ubwo barabibona ko umwitozo hano abakomeza kugenda bavuga ati rwose ati atundi bativi gutema mutado w'amashusho so nizere ko rero ibyo ngibyo mukomeza kugenda mubibona ko n'amashusho turayaba hagatanu kuri gatanu rwose ntago twigeze twibagira cyase ntago twigeze ibyifuzo byanyu tubitesha agaciro bibutsa ko mu kanya gato hano none turaba turi mu nzove aho live rwose mu nzove turaba tuhabaye equipe ya Rayon Sport iraba ikipe y'abadamu iraba iri kurunshingwa cyangwa se iraba iri gukwerekanwa mbere yuko shampiyona y'icyiciro cya kabiri mu badamu itangira abangaba akaba ari bamwe mu bantu bazaba bari muri iyo shampiyona y'icyiciro cya kabiri Modric rero urabona ko ikipe ngiye kano kanya nta kintu ndi buyivebe hatabayeho hari ingingo ko yakongera kunkorera amajabu kera ko ntabwo twahamya ko mwiza sibyo hari ingingo urebye hari ingingo urebye imyitozo akoresha ubundi hari ingingo abantu benshi bakunda kumwibeshyaho hari ingingo urebye imyitozo akoresha ni imyitozo irimo ubuhanga urumva ni imyitozo mbese nuko wenda barakomeza kugenda nuko wenda tuba twakomeje kugenda tubahitiramo bice by'ingenzi ba byakomeje kugenda bigaragara muri uwo mwitozo ariko urebye mu mwitozo wose umyitozo bakoresha ubona ko hari ingingo ni umutoza w'umuhanga none n'uburyo baragiye akora rukritema ntabwo aba yari rukrise nabi kuko urebye nk'abakinnyi b'abanyarwanda hari ingingo y'ingu ya rukrise urebye nka junior ukareba n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye uburyo baragiye bakorera rukritema urabona ko ni umutoza w'umuhanga ahubwo nyine ikiba kibura nyine hari igihe nyine nk'uko yasinye ibihe hari ingingo yasinye imyaka ibiri yabaye bamuretse hari ingingo babe bamuretse ino kipe abanza yimenyereza bamenyerane abenshi ko buriya ngiye kugenda bavuga ko gutakaza kwe ngo byatewe n'izi mvune z'abakinnyi b'abasinia bakomeje kugenda agira ibibazo by'imvune ariko hari ingingo birashoboka ko wenda igihe abakinnyi bose urabona ko bari kugenda bagaruka gato niba kuri uyu munsi turi kubona ko wenda uyu mbirizi yagarutse birashoboka ko n'ejo twabona wenda na Osarue agarutse kuko ngo bagiye kubanyuza mu cyuma basanga yego bafite imvune ariko ntago ari imvune
oya osaruwe yagize akabazo mwivi ngo harimo amazi hari ukuntu numvise ngo bashobora kumubaga cyuma basanga abakinyi bose nibazima ngo basanze ari bazima ngo byumvikane ko rero mu minsi mike bose arabaya bari kipe barabagarutse mu minsi mike cyane n'ari hari kubura harimo osaruwe na osaruwe na rwatubyaye bonye niwe osaruwe na rwatubyaye niwe bakinyi basa nkaho batari muri ikipe ya Lyon Sport kuko niyo bakinyi bafite ibibazo by'imvune ubwo rero ugiye kureba abandi bose barahari ahubwo wenda icyo umuntu yakwibaza ese Modric wese bose arabakinisha Modric Traore Traore mu myitozo ko mba mbona yabiciye byacitse ya hari abakinyi b'imyitozo bose ari abakinyi b'imyitozo kuko urabizi ko n'umwaka ushize bakubwiraga ko umukinyi bita Maxime mu myitozo abaga ari hejuru cyane hano mu nzu mvenda byo ariko sinajyaga mbikubwira ariko byaramuka bigeze muri match ukamushaka ukamubura so abakinyi b'imyitozo rero babaho ubonye Traore ndahamya ko n'icyo kintu cyatumye ikipe ya Lyon Sport imusinyisha byikubagaho kubera uburyo yitwaraga mu myitozo abantu bose banaga ko ari umukinyi w'umuhanga yafata mu baro jibu akora urabinyibukije mu bandi ukabona ko ari umukinyi w'umuhanga ndi mu bantu bakomye amashyi nyine yatumye bamusinyisha ubwo bamba barira ba ariko nyine ko hari abakinyi b'imyitozo hakabaho n'abakinyi twavuga ko ari aba match boyster abazamu bose nabonaga bari bahari ariko nawe mbona kuri kuri hire yacu suppose abantu bakomeza kugenda bibaza batese ni equipe ya Lyon Sport ifite abazamu bane ariko muri abo bazamu bane nta n'umwe uri ku rwego ushobora kuvuga ngo arusha undi cyane ariko Modric ko nabonye umuntu asa nkaho ahubwo yahagurukije wa mugabo bura umuntu weje ntagarewe yazakije ushaka kujya kubona ukabona ku munsi wejo uwitwa Boneri bamubanje mwiza muri equipe ya Lyon Sport aba bazamu bose ko nibaza bazamu bakoreshejwe cyane ku mwitozo wa nyuma equipe ya Lyon Sport yakomeje kugenda ikora nkuko mukomeze kugenda mubibona numwe mu bazamu bakoreshejwe cyane Modric rero Boneri nabonye ashobora kuba asa nkaho afite ubumenyi bwinshi nawe nabonaga ari gutoza abazamu ariko Boneri niwe muzamu mukuru uri muri aba ngaba mu bazamu ikipe ya Lyon Sport ifite umuzamu mukuru ifite ni Boneri kuko ni umuzamu wanyuze mu makipe akomeye kuko yaciye muri Sigali yaciye muri Espoir ayibereye ndumva yari yayibereye na kapiteni eba mbese yari umuzamu mwiza nuko nyine acisha mu nakifanga ni umuzamu mwiza ariko ikibazo cy'abazamu akunda kukigira ugiye kureba nk'urwego Adolphe yari ari mu minsi yashize wamubonye Ramadan Kabuire Kabuire nawe ari hejuru njye nagakwiriye gushyigikira mu gusukura Modric nkanjye ku giti cyanjye ngiye Ramadan Kabuire namushyira mu izamu ariko ni nacyo kimara inyigamo n'icyo kintu hari inyigamo kamurekera mu izamu nkajya mukuramo ndi kumuruhura ni nacyo hari inyigamo nashyira Madorfe ndi kuruhura Ramadan kubera ko Modric ngiye ikipe iyi kipe ngiye ikipe nta nubwo ifite abakinnyi babi oya Rayon Sports ifite abakinnyi babi ifite abakinnyi beza cyane pe ariko uburyo bakinishwa uyu munsi harimo uyu uje umutse jarone nabwo ni ikibazo ariko nanone wenda niba akoze ikosa yereka mvuge ko ziramvune nazo ziri mu bibitera urya reka tuhere kubazamu niba umuzamu akoze ikosa ntabwo ukamufata ukavuga ati uyu munsi akoze ikosa reka ejo mushyire hanze ukazakenera kumugarura ariko mugenzi we yongeye agakora ikosa simpamye ko azaza n'umundi akiri hejuru cyane cyane mu birebana n'imitekerereze so ku bwanjye rero numva umuzamu niba akoze ikosa mugirira icyizere umugarure kuri match ya kabiri bimunanire none uvuga uti none ndagukarabye kubera match zibaye zingahe unanga ariko niyo umuzamu akoze ikosa rimwe uramukuyemo reka mugisukure reka nkubwire sibyo hari abareyo benshi tubihurizaho hari nabo tutabihurizaho ariko umuzamu Ramadan Kabuire Modric n'amakosa yagiye akora yari yakoze nibyo hari aho nagiye mbona nyine akora ibintu nawe ubona nk'ibintu kuri match ya Kiyovu ariko ni kuri match ya Kiyovu yakoze ikosa kandi se Kabuire akoze ikosa niye Ramadan Kabuire ngiye namugira icyizere muramubona Boneri mu izamu ngo rwose niyo Boneri n'umwe mu bazamu bakomeje kugenda bakoreshwa cyane binashoboka ko rwose ku munsi w'ejo dushobora kuzabona uwitwa Hategekimana Boneri ariwe uri mu izamu ry'ikipe ya Sport icyo abantu bakomeza kugenda bibaza ese uko ikosa rizaza uyu munsi nabonye hakoze Ramadan Kabuire na Boneri byumvikane ko Adolphe kuri uyu munsi ni umwe mu bazamu batakoreshejwe ku myitozo wa nyuma ntabwo yakoreshejwe cyane ntabwo yakoreshejwe cyane ariko binajyanye ko nanone hari ikintu nanone ushobora kugarukira abatoza iyo umukinnyi akoze ikosa nka rya nono ku ikipe nka Lyon Sport ubu utashobora kugaruka n'uwundi mu mutwe atameze neza ngo ati irindi kosa akajya mu izamu afite pressure ugasanga n'uwundi bibaye hari na barashaka kujya gufata kubera n'ubwoba ugasanga iramucitse ariko muri rusange abazamu bose b'ikipe ya Lyon Sport uko ari bane ubwo ni ukuvuga ni Boneri ukongera Adolphe ukongera Kabuire ukongera n'uyu mugenzi wabo Amani bose bari bahabaye uko ari bane n'abadefenseri bose twavuga ko bagarutse ariyo mpamvu ushobora kuzajya kubona tukabona Gasongo akoreshejwe kuri gatandatu ariko ndumva ni nayo shuba ko n'ubundi rega Gasongo kuva na kera yakinaga gatandatu byumvikane ko Gasongo igihe yakoreshwa kuri gatandatu uwitwa Master sibura Master undi ntakwiye kujya hanze Master ntabwo urwego ariko aya afite amakarita afite amakarita atamwemerera no gukina Master rero kuri iyi nshuro ntago azaba ahari ariko niyo ngewe yaba adafite ikarita ntago nakwicaza Gasongo ngo ndakinisha Master nawe nta gukinisha gatandatu none imbere ukashyira ndeko ko Gasongo rega none muri atsi yarese akina gatandatu ya birashoboka ko rero ku munsi wejo bishobora kongera kubona Paul Were akina ku icumi ko byaba ari ikibazo kuko ntago nanone urumva ko mbirizi yego yagarutse
ariko sinzi ko bibaye tafata icyemezo cyo gitafata mbirizi bakamuza mu kibuga we bagomba kumubanzamo Mbirizi ameze neza se so wamubonye mu mwitozo kono ya mbirizi ameze neza nabo amahirwe menshi ku munsi w'ejo Paul Weir ashobora kuzakira umunani Modric noneho mu kiganiro cyacu kiri bukurikireho mu kiganiro cyacu kiri bukurikireho ku munsi w'ejo ku munsi w'ejo bazakibona ku munsi w'ejo tubabwirana nepo kuko ndibaza ko ibindi biri buze gukurikiraho ni ibirori bigiye kubera hano mu Nzove byose murakomeza kugenda mubikurikirana hano kuri Lost Talent Rwanda mu kiganiro Real Sports Modric byari byiza byari ibintu bishimishije abakunzi ba Real Sports mboneraho gushimira umuntu wese wakoze subscribe hano Modric abantu bakora comments nabo ntubibagirwa abantu abantu bacu cyane rwose ntabeshye muri abagaciro ibi tubikora kubera mwe ndakundi gucikwa kuko noneho ishusho rigiye kuba rihari 5 kuri 5 Modric reka tubashimire rero reka tubararikire ko muri buze gukurikirana ibirori biri bize kubera hano mu Nzove rwose turaza kwibagezaho 5 kuri 5 ciao ciao Tumuhawe ni mani mani rakiza.